Guhumeka amahoro, ibyiza bigutatse Rwanda ni byinshi cyane, sinabibura ngo mbirangize. Nawe yatubwiye buri munsi kabisa, nka mbona twayobewe turi buze kubigenza gute mana? Sha nanjye byanjye tusinze aho turi mukuru, ahubwo ndavuga. Ahubwo dutambika dushobora guha n'umuntu tukamubaza. Niko bimeze kabisa. We nakuse. Oh kamcho, bimeze bite? Ni poel ma. Wewe bimeze bite? Uziko twahayobewe. Koko se? Eh. Twatujye Twatuje kureba. Jeff turugendo ahantu ngiye kujya. Serious ma? Cyane pe. Ko twatuzi ko tuje kugusura ma. Reka dore wanjye ni hariya urimo urabona? Eh. Ariko nabwo niba mushaka muze tugira neza. Ndabashaka bitu. Ngo muje kunsura mwana ko ngera n'ikintu ufite pe. Nyumvire umuja. Nese tuje kugusura tuje kureba cyangwa tuje kureba. Yesu we. Ikintu nifuza ntabwo ndi bubagaburire. Sha, n'ubundi ibiryo byawe ntabwo twatuye. Ariko Max uvuga nabi. Ahubwo si ibiryo byawe twabirya sha. Ariko se mwana we Max, we na kiko Max dore ngiye maje no kuganguza. Ariko se mwana kumbara muri gushaka kwirukanka mu nsiga, ubundi ninjye ugiye kwasura kandi mwebwe muje kunsura. Nyumvira kamche tata. Tuje kugusuranya. Titi ngo warabyumva gute? Niko bimeze mwana. Ese urumva kubesha mwana? Okay, reka ngiye ngende mu rugo wenda wabona umwana wanjye barafindari n'ikintu yapize. Siwumva se sha kamche. Gusa nasize agafi mu rugo mwebwe ndabatekera iki kamukaba. Sibyo Max? Sawa. Barafinda mwana yanapize ndabona agasafuriya kuzika ari danje tu. Gatitize bari wanyisha buri sari kintu wari ugiye. Yesu! Titi imico mibi Max. Wagiye umuhana ko ari we mugendana. Yesu we. Yo, mwese kwanza barafinda ajya guteka mukara. Mukara. Yesu twubwonye turi ababyeyi ba. Oya ntabwo ari uko nguko mbuze. Kandi ikindi twebwe hano twiberaho nk'abanyamugi nimba utizaniye umugati nta cyayi nta n'isukari ndi buguti. Wazana irindazi se bitwaye? Oya ahubwo uzane keke. Worazana iki Max? Ngo turamukorera turamubara nk'impunzi. Habe mwana wanjye ntungubite nta bashyitsi tuzanye. Wumva se mbabwire? Watetse? Ubibona se? Nyine ndimo ndabibona ndakubaza watetse? Ntabwo ndateka. Ubizari ibyo ari hasi. Mbese papa mubaza akabazo k'amatsi. Mbaza mwana wanjye. Abashyitsi uzanye bakanaha ibibazo by'abanyururu turabona ibyo tuba. Ariko se mwana wanjye kuki uvuga nabi nimba murabizi. Yesu we. Abashyitsi uzanye bakanaha ibibazo by'abanyururu tubagaburira. Ntabwo kandi nzi neza urya bike arya inka akiyongeza itako ry'inkoko. Koko Max nibyo we n'uyu mugabo nibyo? Banza barafinda tubiti. Reka nkubaze ikibazo cy'amatsiko. We na Max. Ikibazo barafinda mbwiye nibyo ngurya inka uyu nguyu akiyongeza ikimasa. Ubundi se barafinda tuziranye. Ariko ubundi nkawe urimo uravuga gutyo ntabwo ese ubundi wowe ntabwo twahuriye muri ka karesitora k'abana itumba cya gihe uri kurya ntabwo wariye amasahani 12 ukavuga ngo ntabwo uhaze iyo abo bafite inka niwe wari guhaga yose. Ubundi ufite igifu cyangwa ufite umudayimoni ugaburira. Ariko se kamcyo ururwana rwawe rureba ibigambo rurimo ruraruhurutu. Njye ugiye kuva ibyo biryo ntabwo twe dufite ikibazo cy'ibiryo ahubwo ikibazo ni uko ushobora kurya inka nta n'imbeba y'inzungu twituye. Ariko se nkawe papa ubundi uzi ko mama yahukanye ziniza rero muri uru rugo none ubuzanye abashyitsi barya nk'ibimodoka bishaje. Erega n'ugiye ngiye kwa banse mfite ikibazo kandi urabizi ko mama wawe yagiraga inda nini kuko urabizi yaryaga ibiro 5 by'ubugari akirenza ibiro 5 wari kubikomba kandi wowe ubwawe wabaye ari wowe wamucuraga wibagije ko utwaguraga urukwavu turya nta n'umutwe usigaye n'ijisho wararimiraga. Ariko mwana wanjye urimo uransebya muri abashyitsi kandi bitari ngombwa zana agatebe hariya mbicaze imite mbasezera bataye. Ubundi se mbere na mbere ntabwo ari waryaga ibiro 5 biceceke ntabwo abizi urabyibagiye. Kasi ubundi nk'ibi bishyitsi mba ngiye guha intebe ntabwo nayibaha. Zana ibyo uzagasha. Akazi kagiye kugerwaho mu kanya. Mbese jya urareba ntibyicare ku idebe wambesire. Ubundi cyangwa itafari bireba. Ubundi se twaziguze ngo muzajye muza muzicare mwarazihashye. We Titi, icara ngaho kuri uyu mwana. Mbese Max wowe uricara hehe? Ese mbona rwanza. Ako mwana urimo urankubita umwana ngaho icazwa aha ngaha kwicara akiri dawe ndanagwa akiri dikaranze icara hano. Ese ubundi nkawe iyo uza wiyamatse nk'ikimoto gishaje ushaka ibiryo nta ari ibyo wasize uba wibaza iki? Gatsinda afite imisatsi wagira ngo imbeba yaguye mu mazi. Umva nkubwire we Max, murabona ko n'imvura rero igiye kugwa, mutahe nta n'icyo mfite nabaraza aha ngaha, ubutaha nimuza kugaruka kunsura muzabanze muneguze, sibyo? Barafinda wakoresheje ka kantu mwana ko bati bagusuzugura, wabonye ukuntu bagusunitse hasi. Siko bishoboka. Tuzagukorera tuguteze imbere, maze abaje kugusura basange ukeye Rwanda. Genda Rwanda nziza, oh, umeka.